ganira ngiye kubaganirira ingingo imwe bunaje mu ngingo imwe nireyo apel iyo match gusa ndabaha imiceri iri mu makipe yombi ewa ndaje nsuka umuceri hasi apel ireyo umuriro gut birakomeye nta muntu nkubwiye mu bari muri apel ubona bino bintu byoroshye si chairman sumutoza sabakini ntawe byoroheye match no muriro apel yakaniye match yari yo mwabantu ukoreyo yayikaniye apel yayikaniye bikaze nayo birakomeye good hari ku cyumweru Rayon Sports ikina Sunrise Nyagatare match ikirangira namanutse muri dressing room ya Rayon Sports naye ngiye kureba muhire Kevin nka captain ngo tuganire ndetse na coach wa Rayon Sports umutoza Jureyemet sugusesengura nkunda uburyo aganira umupira kugira ngo tuganire mambo mawili matatu yivi twumve niki cyabaye muri tegura gute derby guys nkiri kwinjira kuri vestiaire gutya nagiye kumva numva indirimbo ewanu muhire Kevin yatumye n'umutoza avuga ntiyatumye hari n'ikindi kintu abakinnyi bakora bakirimo gukuramo Godio bakuramo amasogisi yahise aterura indirimbo abatangiye kuririmba ngo amazi arashyushye we yo gupfura igikona we amazi arashyushye we ewa araririmba arahatwika ashirijwe hejuru arahanika ibi naragenda arabi arahababura induru ziravuga umutoza atakanagashya ubwo urumva Jureyemete n'umuzungu ntazi biririmbwa ariko akayibona ku vibe ni hatari ubwo abakinnyi bose abanyarwanda bahagurutse tayari bamaze gukora ikiziga hagati muri mu rwambariro nyine mu cyumba cya dressing room hariya babari batangiye kuririmba baririmba bose ngo amazi aracyushye gupfura igikona ngabo Barcelone tuguma bakanamugire Roger basere umugware Omar babugingo Hakim ngabo bamaze kuhagera abana batandukanye barimo ba Iragwa Haji ngabo abana bitwa ba Petit Score bose bamaze kugera mu gikundi bari kumwe na kapiteni hejuru baririmba mana kuma amashya abandi bakubita kuducupa turatuba tuvuyemo amazi abandi bakubita ku nkuta Yusef Rab ba Charles Bar batangira kubaza bati ni ibiki bati ni indirimbo turimbyo tujye gukina na ape ntibumvaga ibiririmbwa bahise bajoininga gusa n'abakadimu ndi yaye bose niko baririmba ntibaririmba wenda bongo amajwi asohoke ariko nyine urabona ko bari mu gikundi barishimye nyine bari kwenjoyinga bo nyine bakoma amashyi Jiri yarabitegereza umutoza w'umuzungu mu Faransa ahantu yari ari mu nguni duhagararanye nari nibereye hirya gato kuko yahise ambwira ati nta kibazo ngwino nta byahatari ndashaka guhereza kapiteni utuntu nyine asigara avugana n'abakinnyi gato and then njye ndagaruka kwabwira nyuma tubanze tugende dukorane n'impagaza aho ngaho hafi aritegereza arabareba mbona zunguje umutwa atya le vrai capitaine la ubundi nicyo yaravuze kapiteni wa nyawe muhire Kevin kapiteni utakwemerera ko uri busohoke ku munsi wo ku cyumweru ngo utangire umunsi wo kuwa mbere mu mutwe wawe atagutereretsemo apel ntunatahe ngo barakubwiye ngo taha mu rugo ngo ugende ujye kureba sheri wawe ngo mu mutwe wawe ugende utazi ko ufite match ya apel ku wa gatandatu turi ku cyumweru apel ku wa gatandatu ugomba kwijyana mu bitekerezo ntiwinjire muri bisi utibuka ko apel ari ikurikiraho hiturangiza ibya Sunrise utsinze hitusetinga muri mind yawe apel izemo mwereke baraterura ijambo riremereye ati murabizi neza yuko dufite gukina n'ikipe ya APR kandi murabizi neza yuko score itwishyura miliyoni 6 iyo dutsinze match ya APR mu masezerano ya Rayon Sports avuga ko iyo Rayon Sports ikinye na APR Rayon igatsinda APR score ihereza Rayon miliyoni 6 zihabwa abakinnyi bakazigabana ni nako bigenda kuri Rayon y'abagore burya nayo match yayikomeye ni Rayon Sports y'abagore na AS Kigali y'abagore iyo reitsinze AS Kigali y'abagore nabwo burya bahita bayiha miliyoni 6 abakinnyi bagabana yarababajije ngo hari udashaka amafaranga
abakinnyi batakanyenyeri bati turayibagira ibisiga turayica turekeba ntiri buhumeke bati turayashaka cyane abakinnyi bakunda prime barasaza bati kanda yo ntabwo abayobozi bari bavuga ndi bazado abakinnyi none baravuga ati karabaye irapfuye rero hatwa numva zibaye nyinshi aravuga ati abareyo fani club zabareyo ntiziratanga kanyenyeri abareyo bati nabo bashireho ati hari nabakunzi bareyo babakapo namwe muzi nabiyo bishimye bagira uburyo babahereza amafaranga ntayo mushaka abakinnyi bati niyo yonyine dushaka ati turayibagira ibisiga mwereke bati cyo ngikuye mu nzira hari hari amafaranga mureke tuyakorere bana mureke tuyatware aravuga ati ingingo ya kabiri bavuga ko bamaze gutwara igikombe cya shampiyona ntabwo shampiyona yari yarangira ariko nishaka ibe yararangiye tugomba guhabareyo ibyishimo kuri uriya munsi murabyemera ntimubyemere abakinnyi bati nicyo cyonyine tugomba kubana n'ikindi kapiteni bati turayikubise abafana bagomba gutaha bishimye izaba ibaye match ya gatanu rero nitsinda APR APR itabasha gutsinda rero match zaba zibaye eshanu APR idatsinda rero mukanya nakumana wa muri APR induru ziba ziravuze muhire Kevin ati ndabaha ingingo ya gatatu ati muri mwese hano hari umukinnyi umva afite ubwoba adafite ubushobozi bwo gutsinda APR banwe ati inde ati APR yadukangite muhire aravuga ati nta mukinnyi n'umwe muri APR barenze n'abantu bari abasanzwe baciriritse muzakubita mushyire ku ruhande muzatsinda atahubwo ngenshize ibintu ku ruhande ndanashoje amashyi menshi cyane bintera kwibaza ndavuga ariko uyu mukinnyi ni mukinnyi iki negera umuntu umwe muri rero ndabaza ariko burya muhire nuko atekereza burya ni kapiteni uri seriye gutya arambwira ati usibye na performance zidasanzwe agira mu kibuga atereka nkwibutse ko uyu ari kapiteni iyo amafaranga atinze kuboneka abwira president ngo muhembe abandi njewe muzayampenyuma nta buhahara bw'amafaranga Kevin afite amafaranga yako amafaranga za Kuwait dinari rya ushobora gusanga ni 2500 by'amanyarwanda yakoreye amafaranga yabonye za prime mu mavubu yakinnye muri reyo yageze mu matsin muhire yabonye amafaranga mwera ko yataya yo miliyoni imwe singiye gutera rwa serira nimuyibona muzashyira kuri konti nta mpamvu ikindi kwera ko ari umwana wa Leo afite abantu babakapu muri bo bamukunda we ntabwo yagira icyo cyo 1500 ako nakabaza itabwira aba bantu bo bakapu murabaze wo muri Leo ati mfite agashida gahita yamuhereza senyise uzabo yamanuta nayo abona ntari bi kapiteni muhire Kevin I salute nabonye leadership ya Runina nabonye ikintu muri we ntabwo akinyo mace kuko yari afite amakarita abiri y'umuhondo we na Aimable Nsabimana ntabwo yakinnye match ya Sunrise match yose ntibayikinnye umutoza arabatoya ntabwo nabashyiramo ndamutse mashyizemo hari igihe ikipe yadukubita wenda bakaba frustre bakabona nk'imihondo cyangwa se agakoraga kuza bakamuha umuhondo ugasanga asibye match ya APR ati ntabwo ndibubakoreshe ntibabyihorere ubwo abo babiri Aimable Nsabimana azaba ari kumwe nande namwere Kevin bari mu kibuga 11 ba Rayon Sport ntekereza mwizamu ni Kadime Ndiaye muzamu umuhanga muzamu muremure cyane kabiri ni Sermogo Ali Omar kuri we vuzeze gatatu ni bugingo Hakim umwana muzamuka kino ruhande rwose umutima wa defense Mitima Isaac agomba kuzaba hagararanye na Nsabimana Aimable gatandatu ni Kanamugire Roger Majare wa ntarakira ndaje mwabwiraho gatambere kujya kuri APE umunani bamwita Karisa Rashid Maestro Chidi Benzi niko kazungu Kreva mwita kazungu Kreva afite terime ndi gukunda cyane yadukanye byoshye ubuki kazungu na umunyamakuru witwa kazungu birakabije pe nsigaye numva bikabije cyane kazungu aravuga ngo ibyo ni nko gusunika umusinzi iyo umbwiye ati APR yatsinda Etoile de l'Est ati ibyo ni nko gusunika umusinzi ati ni ibintu byarangiye hanyuma ngo ni kusukuma mulevi mu giswahili Chidi Benzi ku munani simvayo ku icumi mzigwa team captain Mwere Kevin Rooney tanga
we none haba afite n'umujenya mwinshi no yigeze kuvuga ngo apeli ntagereza ewan yarayirakare ntaje yisekera ibona uhura naye yikubita aba yarakaye uruhande rumwe abagenda maestro bamwita Arsene Tuguma umutoza wa Rayo yarambiye ngo ikintu akeneye gukora no kugera consistency ati match mwaye ikintu ubona ari hejuru ati ndukabona yagiye hasi ati kandi mwaganira abantu bakamubwira ngo uracyara umwana uzatera imbere akaba ati no ati njye muri formation z'umuntu yarengeje imyaka 18 abashobora kwa ya mukinyi ikomeye agatera imbere ati rero numugabo akwiye kugira guhozaho consistency yabaganye mu gutsinda ibitego bibiri ako nakana Arsene Tuguma mwana wo mu gatsata wacu ugomba kumenya petit frère Karomarike abazungu bakunda umuntu hozaho urundi ruhande ndizera neza ko azagarura umukinyi witwa Youssef Rab akarucaho Youssef Rab bamuciye ku bintu byo gucenga yarazi ko wenda abambere batabikunze yazabikunda nawe yaramwatoya oya kini bintu bifite intego kandi Youssef muri iki gihe arimo aragira uruhare mu bitego bya re yagize uruhare kuri iki gitego cy'ikipe ya yareyo bakina na Sunrise cyambere bateye umupira akubita umutwe mu zamu akuramo Arsenal ahita asunikira mu izamu ndumva zongera kumuha icyizere hanyuma akatakisha Charles Bale ngiyo reyo ibya majariwa birakurikira inyuma muri apeli uti bimeze bite APR reka mbabwire yuko afande Richard agihabwa APR Rayon Sports ise imukorera ikintu kibi itimo kubita ibitego bitatu kubusa muri Super Coupe cyagihe Ojera no bita Lopeti iraguha babaze APR muri second half matchare ya championa yabawe gusa kubusa kana fande Richard yarakeneye ya match why yarakeneye kugira ngo yiyegereze neza abafana ba APR babone ko bafite umuyobozi ukomeye aya magrana ndivu ni amarika wa president guys iyi ni match APR guhera kuri chairman ni umere afande Richard akeneye cyane kuko aravuga ngo nkeneye gukubita Rayon sinyitegereze mu yindi sezo kuko nanano bazahura muri Peace Cup nyikubite nanye soze sezo nyigaritse icyo ni kuri we kiramureba akeneye gutsinda iyo match kumutoza Thierry Froger nibyo ashaka kuzatandukana na APR ariko agomba gukora ibishoboka byose kugenda udatsinze match ya Rayo na APR nekereza ko ntabwo azavuga ko bamutoza ko mutaratsinze ri iyo rivalite iyo match yagapingane ubwo bukeba iyo rival game kutayitsinda ubukoza makosa akomeye niyo yagenda akanganya nayo agasoza championa datsinzwe ariko atarayitsindiye ngo ayitsinde yabakoza makosa akomeye aho nawe arabizi ko agomba gusova icyo bita oneriye kubafana ba APR no kubayobozi babyita kujudishia ufarume kwigarurira ubwami kongera ukabwigaruraho kaba ati mwari mwaransuzuguye mumfata nk'umutoza uraho usanzwe munkritika sinzi ngo piramide yankuyemo muri Champions League ndee bitandatu sinzi ngo murandege ngo yarantsinze ngo muri iki gikombe cya Mapinduzi Cup sinzi ngo gasoje yankuyemo ngo mu gikombe cya championa nako cya Peace Cup cy'amahoro sinzi ngo Super Coupe ngo nkiza ngo yarantsinze ngo none ngo na champion irantsinze agomba guca kugasuzugo nk'umutoza mukuru muzungu akagukubita akavuga ati nge ndambutse ngiye nyishyize hariye iyo ni ingingo ikometse yeri Froger bimuri kubitugwa arabizi ko izi match azagapingane za magrarandevu nizo kwigarurira ubwami kongera ukaba umwami uganda ukicaruka ukayegama ukaba ati ngaho mwongera mumbwire mwabafana mwe mwavuga ngo banyirukane abayobozi ngo ntago ngo nzi gutoza abantu bangirite ku maradiyo ngaho hagire uwongera gutinyuka kumvuga wavuga iki agaritse mure watinyuka uri umunyamakuru watinyuka uri umufana ukavuga ngo Thierry Froger ngo nitumusha numushaka kubakinyi
barabizi ko APR iyo ukinye mu bintu ukazana ibintu byo ku dropping a standard APR yayirukana bakenye 17 yagukubura ntigira nicyo nyamukandagira itagira ntigira ibintu byo kwinginga ngurare iyo ni spirit ya gisirikare no mu gisirikare ushatse kwigira shwinahe utagendera kuri order baragukimbiza APR irakubwira ngo uraramukuzanya ibintu byo kugarikwa hano gasuzuguza ikipe 17 bakora list bakabwa ngo mugende kagura abandi 17 ntigira brage ntigikina barabizi ko ibyo bikombe byose navuze umutoza atatwaye n'abakinnyi ntabyo batwaye Champions League Super Cup gikombe cy'amahoro n'igikombe cy'ubutwari polisi yabakuyemo nayo nakibagiwe nacyo naho bidahagije grandevu zose zarabananiye uyu mwaka bakinywa APR nawe se ntibatsinze polisi muri kino gikombe cy'ubutwari ntibatsinze Rayon Fazare champion baranganyije ntibatsinze Kiyovu Fazare baranganyije ntibatsinze Gasogi matches bayishano APR tabasha gutsinda Gasogi Gasogi yakuyemo mu gikombe cy'amahoro ntibatsinze Murandege bavuyemo mu gikombe muri kimwe cy'akabiri muri mapinduzi okay Champions League na Pyramid irakomeye yabakuyemo ariko yarabasebeje bari bitandatu barabizi ko bakinywa abanyamahanga barimo n'abanyarwanda barimo bazi kipe babamo ko ntigira brage namba muraramuka mutwereka ko mutari kuri level turabashyira ku ruhande tubishyure tugura abandi bagomba gusova sezo zabo bamwe muri bo n'amakontara yabo bamwe bagomba gusova kontara zabo muendre erer agakosa gato barimo rwubonye warimo rwubonye APR iragukimbiza APR ni ikipe ikubwira ngo watwaye igikombe ariko igenderura umutoza wagitwaye nabi imeze nka Real Madrid ni nka Perez wagitwaye ari kukina nabi abantu ntibaryohewe wagitwaye ari kura ibishaka ngo ewanu hage ibiri imbere nyarugenge ikipe yose ikubitwe ikipe yose ije uyihane aha rero abakinnyi barabizi ni ikintu nabo bari gutekereza mu mikino nk'iyi sinatangara mbonye abayobozi bakuru muri APR ndetse n'abayobozi bamwe bakomeye mu ngabo z'igihugu cyacu basuye abakinnyi guhera ku muyobozi afande James Kabarebe kuza kuri CDS afande Mbaraka Muganga n'abandi basirikare bakomeye yewe na afande Richard n'umusirikare ukomeye ni colonel n'urucabana bagomba gusura abahungu bakabaganiriza bahura gake cyane ari tsinda ry'abayobozi bakomeye iyo bagiye kubaganiriza haba ibindi bindi cyane nk'ubureyi bamaze kumenyera APR itsinda kenshi kikurikiranye bagira batyo bakabasura akabibutsa batari ko muziki pe mukenera mwabanamo muziki ari ingabo z'igihugu reyi bagarika gatatu guti ni match mukanganya nayo zikaba zibanye mutarayitsinda iyi match mugarika ariko icyo mbakundira bamanukana kanyenyere babwira ati nguraramuka mudushimishije tuzahura muri Mercedes officiel ya Kimihurura n'ukubabarira icyo bita igifurumba iyo bitaziga ama CSS icyo gihe bigatoye ibigomba guhita irakura nka miliyoni nk'icumi bakabwira ati nyanyegeza mu bahungu mu bahe prime baryohe birakomeye nta muntu nkubwiye mu bari muri APR ubona bino bintu byoroshye si chairman umutoza sabakinyi ntawe byoroheye match no muriro APR yakaniye match yari yo mwabantu ukoreyo yakaniye APR yakaniye bikaze nayo birakomeye good muri rusange reka mbabwire ko imbere hari team news reka ngaruke kuri Majariwa muri Rayon Sport naganiye n'umutoza aramimpomfirimira arambwira ngo Majariwa niwe witeye bino bibazo byose amazi ya dakina yanze kugendera ku mategeko ya equipe ngo avuzwe by'umwuga byemewe biri abyabaganga nyine babazungu nyine bino bavura abakinnyi abafizio n'ibindi ngo ashaka kwigira mu bintu bya magendo n'umutoza wabinyibwiri yakoresheje ngo yashatse gukoresha ibyo bita traditional medicine imiti gakondo ibi byibi cyo kunga n'ibintu byibi by'ibikini mitongero kongeraho n'ibintu bya by'ibi
by'imyenya basekura bagahuza n'ibintu by'ibiki bakagusiga tamenye ibintu. Yati niwe wabyanze. Yanze kwivuza neza ati niwe witeye iri amvune. Yarambwiye ati majari wa simbara ko ari muri reyo mu kibuga mbere y'ukwezi. Nkwiseho umutima mpita nsanga majari wa hafi yagaruka. Byibura ni nyuma yo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi. Byibura ubwo ni 15 byibura z'ukwezi kwa kane. Nibwo majari watekereza kugaruka mu kibuga. Ubwo z'icyo gihe bazaba ari muri knockout z'igikombe cy'amahoro. Rayon Sports ikina na Bugesera. Bugesera itoroshya hari ingingo. Bugesera itoroshya hari ingingo. Aho niho majari wa byibura hafi wamutegereza kumubona mu kibuga. Arakora imyitozo gake gake akira ibyo bita ma rehabilitation nyine babugenda bamufasha ariko kuboneka gukina kuba mutaraga kuvuga ngo ndi tayari hafi nicyo gihe urumva ko sivuba ikindi reyo uko ndi kuyibona reyo yarajegeye mwabantu reka mbibahe yatsinda ariko yagize ibibazo reyo bakemyero yatangiranye dafite ubu ngo mwabantu reyo yatangiranye umuntu witwa kapiteni Rwatubyaye. This time ntabwo ahari. Twakwemeranya ko Emma Brensaimana n'umudefenseri mwiza pe ariko Rwatubyaye yaramurusha. Ko Rwatubyaye afitemo nakantu nyine ka experience iri hejuru n'ahantu yakemye atandukanye. Wabonaga ko yakoreshaga mitima. Buri hari ukuntu umuntu umuntu yabaye umuhanga cyane ariko akoreshwa n'undi. Muna nko kwitanga n'urugero n'abanyamakuru. Ntaduwo mwamuzi ngo kanake yakoranye na kanaka bigenda neza. Buri mu defenseri wese wasosiye kuri Rwatubyaye mwiza kuko agira ubwenge bwinshi arakuyobora. Nka mitima aramuga yaramushora kamwe ati bomora. Ukabona mitima ni ugaragara cyane ari kumukoresha umwerekera. Yari Rwatubyaye baramuhumbye. Imvune ya majariwa. Sincere speaking nimero 6 mu Rwanda urenze majariwa nibyago yagiriye by'imvune simubona muri ino minsi yavuba mu mperuka kubona. Nagerageje gusubiza ubwonko inyuma kugira ngo mone 6 yarushije majariwa ngatangira kongera kwibona muri za kipe z'abanyamahanga za APR za mbere na za Traco cyagiye cy'aba Johnson Bagore cyagiye cy'aba Patrick Mutesa Mafisango cyagiye cy'aba uyu Bajano Witakenge babakinyi babanyabwenge bikabije bateye ubwo mwari mujano Witakenge yakinaga tebeje muntu arabonye jano si wihangane nakubwira nti ni byago jano yarameze nka Xavi wamupasaga umupira akawufunga hano umukinyi akaza yirukaze ngo aje ku mwaka agahitaho pasa umuntu agahita ugira atya hahandi we waje wirukuva niwe hitagaja akabwira aho ndati usubiza inyuma akawusubiza inyuma akamwambia ati umpe hano akawumuha mwari matebeje agahita akawufunga zamurana na defense aho ndumaze kuba ati igira imbere tuzamuke agahita utanga transfer sare hirya ku yindi nguni hirya dezembe Jano Witakenge kerwe imana muri record dashira kinyi baba gabo bari sage babanyabwenge ubonoka Jano Witakenge maestro si majariwa n'umuntu azumupira ko mu mudefenseri ukina nari basobanuye cyo bita T-shape nangwa akina sisi solo T-shape ni itankuru gutya yandikwa tankuru abahagaze hano wenyine hano uyu murongo mana kurangirira akabwira abandi babiri umwe hano undi hano mukinira imbere yange ahagarara hano babiri akabashyira imbere abayibereye hano wenyine afunga akabwira babiri tumuhagarara imbere yange ubwo ni 8 ni 10 mujye kwataka ngenda funga ngenyine ndarinda defense uwo ntahari Luvumbu Nzinga mwarayibonye yamaze gusinya muri Vita Club hari na makuru yuko rwose ngo nakomeza bira ibintu bya politique ashaka kuzafatirwa ibintu byisumbuyeho ko FIFA ntibikunda ukoreye amakosa mu gihugu kimwe uragiye ubikomereje no mu kindi cyawe nago nuzi bikunda nago fifi bikunda ushobora kubona nibihano banabyongereye Luvumba ariko apari yabiri yakoze bibi twese twemera ko ari bibi bidakwiye umukinnyi akwiye kujya mu bya politiki berekeye abanyapolitike bakabikoraho gakina umupira arangije kubikora
yabaye deported yoherejwe aho muri Congo this time ntabwo bikoraho ko ari MVP muri Lyon Sport best player kabisa muza makufraye muzi bitego bye ntabwo imufite Rayo nifite Ojera wagurishijwe murabizi ko yagiye mu Misiri Ojera yari umwinga utabaho w'ibitego uderanje utsinda yakoranye na Ruvumu neza yakoranye na Onana neza hari gihe yakaga match wenyine Ojera no mukinyi ukomeye baramutakaje ndetse na Musa Simba Esenu twemeranye ko batakara Lyon Sport ifite ubu nta muntu usha Esenu kuko nubwo mwabwaga ngatsindishaga umutwe gusa esa bari hubu batsinda ibihe ko yatsindaga byo barakagira ibitego 8 cyangwa 10